favorites. Reka nkubaze. Arya narizi wawe inshije ubukwe bungahe. Urabwibuka? Napfushije ubukwe burenga bune. Mbutegura ubwa nyuma buranyemeza nderekanwa bafata irembo dufata itariki. Hallelujah. Muri 2021 izisaha nari ndi kwanyira inkwaya. Imana yari imaze gutangaza ikintu gikomeye igitangariza itorero isi n'umuryango. Yari ivuze ko bishoboka ko itanga urubyaro. Hallelujah! Uikosi ugapesu kwa kokoke Ukuluguru wapira yucheoba Urushamasi Uikosi ugapesu kwa kokoke Ukuluguru wapira yucheoba Actually, I love ngo wagira ngo wapfuye ngo stati zose z'abantu nyine ziriho wowe maze umutima wanjye ndavuga nti mwami wanjye itorero imiryango wabibonye uburyo ishimishwa n'icyo ukoze bakobwa batarantitse ni mwihebe Imana idufitiye abagabo iyamumpaye ntabwo izababurira hano Mbegi mana we. Zaburi nshya. Hallelujah. Hallelujah bene data. Amen. Mbabare muzamuri biganza bibiri. Ndababwira impamvu mbasabye. Hallelujah. Muri 2021 izisaha nari ndi kwanyira inkwaya. Imana yari imaze gutangaza ikintu gikomeye igitangariza itorero isi n'umuryango yari ivuze ko bishoboka ko itanga urubyaro mfite amahirwe menshi ko bibaye ndi mu rusengero ntago nabura kubasaba bikwiye ku mutima ngo mushimire Imana itanga urubyaro ntabwo Nago tubikora mu buryo busanzwe impamvu tutabikora mu buryo busanzwe nuko bidasanzwe biragoye ko wabyumva wowe ariko urutegereza arabyumva so mumfashe kubyumvana n'urutegereje nonaha muhaguruke mwese tugiye gushimira Imana Amen tugiye gushimira Imana yongere yumve ukuntu itorero ryishima iyo umuntu umwe wabitegereje abibonye kuko mbizi neza ko abitorero ikintu cyose bakoze gikomeye ni ikintu gikomeye maso y'Imana mugiye kumfasha rero gushimira Imana maze Imana ubwo ngiye kuyifasha ibyumva uburyo nshaka kwibyumva hanyuma nayize kwiyongerera uko ishaka ukuntu tugiye kubikora byongere gutuma itekereza abandi bantu benshi babitegereje maze kubyara nasabye murumuna wanjye telefone yanjye ngo actually yaravuze ngo wagira ngo wapfuye ngo stati zose z'abantu nyine ziriho wowe maze umutima wanjye ndavuga nti mwami wanjye itorero imiryango wabibonye uburyo ishimishwa n'icyo ukoze nago mbirariryeho nicyo nabwiye Imana wabibonye uburyo ikintu ukoze gikora ku mitima y'itorero ntago napfuye ndi muzima reba uburyo abantu byabatangaje n'abatakuzi n'abatage so tugiye gushimira Imana maze ibyinterprete muri rya jwi nayibwiye harava mu kinya mwami ibi tugiye gukora wabibonye uburyo itorero ryishimira ikintu wikoreye wowe ubwawe abagabo muri aha murakoma amashyi kandi menshi pe ababyeyi muri aha muvuze impundu ntizicike hanyuma umwami utanga urubyaro yongere yibuke uburyo biryoha uburyo itorero rinezezwa no kubona igisubizo cy'amasengesho yacu haleluya
izina rya Yesu mana iba umugisha mu izina rya Yesu mana iba umugisha mu izina rya Yesu haleluya niba ubyumva ku mutima wawe ukumva nituro ryishimwe waritanga hari hari momo uritange mu nzu y'Imana ubwite man nibutse ku uyu munsi wabigiriye neme you can do it again ushobora kongera kubikora ntago abari bugarukiraho you are able urashoboye you can do it again haleluya indirimbo nari butere buri ntirangiye nge ndumvirangiye reka turimbe igitero cyayo kimwe gusa ko ndumva umwanya waruwo pe
Imana
nabitekerezaga ko nabasha guhagarara mbega imana nambabariye nanjye mukayihereza icyubahiro haleluya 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 uzikwiriba muheruka guhagarara hano ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu 2022 today yashingiwe muramuzi muramuzi eh murabyibutse itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2022 murumva ha nakantu mwumvamo eh buretse reka nkubaze arya narizi wawe inshije ubukwe bungahe urabwibuka napfushije ubukwe burenga bune mbutegura ubwa nyuma buranyemeza nderekanwa bafatirembo dufata itariki bupfa mu kwa karindwi bwari mu kwa mna ariko imana iramwakura umusozi wa gahogo imuhanga inchingira umugabo mwiza mana iragabo Pascal ahuri wubakwe imana iguha umugisha warakoze kunkura imuhanga unkura w'icyo gitutsi unkura w'izina ribi imana iguha umugisha ndawugusabiye mugabo mwiza imana iguha umugisha bakobwa batarantitse ni mwihebe imana idufite abagabo iyamumpaye ntabwo izababurira hano mbega imana we mbega imana we urakoze Utukura mwejiputa Unaturokora Utuvana muhuretwa Wanatuzamuye Utukura mwejiputa Unaturokora Utu Nadibu kamano tuzamura Utukura mwejiputa Unaturokora Ibimenyetso Icumi birahagije Kufana wajumve Bazara turekura Ujenda na natwe uratwamutsa Ujenda na natwe utubere Imana Ujenda na natwe uduha amazi Ujenda na natwe uduha amanu Ujenda na natwe uturindira mu butayu Ujenda na natwe ayimenda niyo dusazira Ujenda na natwe Jenna, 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 Jenna,
ushobewe urahumuriza ugahiba ufite agahinda warabuka maze ugahiba ufite agahinda warabuka maze watijije ubugingo burete ugahiba ushobewe urahumuriza Oh!
rwa Kristo urupfu rwa Kristo yanyunze n'Imana nababari w'ibyaha byanjye byose umutima wanjye umutima wanjye usuyiti nakomoye nakomoye ku musaraba urupfu rwa Kristo nabandi bose ariko kubw'ubuntu bw'Imana busanga twigijwe mu rugo rwayo amaraso ya Yesu Kristo yabaye igihamya cy'isezerano Rishaje ubugingo ha mwizera wese aratsindishirizwa kandi abarwaho gukiranuka ho kubwa kabukire yacu Urema, izubukwezi ni nyenyeri, udere
Kandi uyu mubiri wanjye numara kubora zareba Imana
Harumi hariko,
ahabwa amabwiriza bice bitandatu murahazi gice cya gatandatu ndahera ku murongo gose uyu wa cyenda haravuga ngo nuko musenge mutya muti data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibeho mu isi nkuko bibaho mu ijuru amen hano hari amatara yambujije amahwema ariko
niba hari ukundi kuntu mwaya kandi simbizi kuko hari abo ntari kubona kandi ngiye kuganira nabo cyane abo hejuru twarakijijwe dukizirwa ku bw'ubuntu bw'Imana ntago hahantu ariho araho gusohokera siho heza muri Kigali iriba mwavuye ubutare mwarenza ahantu hatandukanye ntago aha hantu ariho heza muri Kigali ho gusohokera ndavuga ushaka kuryoshya ku mvugo y'abikigi hari ibintu duhuriraho n'abapagani cyangwa abantu badakijijwe ni byinshi birimo kujyana kwa muganga nabo birimo kujyana guhaha birimo gucuruzanya birimo birimo ariko hari ibindi bintu tugira abo badakunze guha agaciro byitwa kuza mu nzu y'Imana ntukajye ubona umuntu tugiye kumva ijambo ry'Imana ngo we nari kubuye aragiye nimwa muri mu rundi rusengero nabwo agiye hanze kimuke manga aba yaraje hari akantu kandi abura ubundi iki nicyo kigize abera nukumva icy'Imana ivuga wanasifika gukizwa ni ibintu byiza ariko twahawe kubwo ubuntu kandi abankunda kuganira nabo nababwiye ngo ikijijwe nabo usanga umuntu waranguye nabo umuntu waranguye nabo acuruza home uko byagenda kose mbere yuko uhunga kuba wabanje kurangura neza rero iyo ukijijwe neza ubufite n'imari nziza mwashyizeho teme sinzi umuntu umwuka yagendereye arayizana ni nziza ariko iranakomeye kuko nakomeje kuzenguruka bibiliya ngo ndebe buriya bwami murimo mubwira ngo buze bugira amakondisi akomeye kandi hari abantu bakunda gusenga bavuga ngo marayika ngo uzujyane natwe ngo ube kumwe natwe mushaka mu byo mwivuga ngo Yesu uzujyane natwe kuko marayika agenda muri gahunda ugize gutya umusaya ya ukuru ariko Yesu imbabazi agira aramubwira ati buretse cyane buretse ugaruka garuka mujye mwitondera ibintu muvuga marayika na Yesu baratandukanye Yesu yaritanze ubwe none rero nivuze se ubwo ntago nakoze amakosa si abashumba bazampana ariko nari kuhera kwivuga nitwa Kariste ndi umupasiteri w'ahantu biti murambi ibyo birahagije kuvuga ngo ndi umugabo w'umugore umwe n'ubundi umugabo w'umugore umwe ibyo nabyo muzabikureho ndi umugabo mfite abana n'umugore ubusa ubundi ubugira ngo uvuge ko ufite babiri tukushime kuko twahita tukwambura mikoro Mose ahangaha dusomye hatandukanye n'ahandi hari ahandi abagabo b'imvuzi bigeze kumubwira ngo ntidukeneye kumva ijwi ry'umuntu didimanga twebwe tuzi kuvuga ariko ubundi Imana ivugisha wowe wowe nyine twebwe tudahari yagize ikatubwira visa ibyo bintu byo kuza ngo arona akaba ngo imva ngo iravuze ngo muzaze ati ibyo bintu ntitubishaka tuzi kuvuga twaranize ahita azamuka ku musozi aravuga ngo banze kutega amatwi ya mvugo yanjye ngo barashaka kukwirebe aha twasomye hatandukanye nawe Imana yongera gushyiraho gahunda yo kwiheza iminsi itatu ubu bwami mubona murimo musaba kugira ngo buze n'ukuba mwera kandi uko ubwami buza bw'ijuru niko n'ubw'isi bumera mbere yuko uyu musaza asura akarere bakora imihanda n'injoro ari n'igihegeza kubaza ati kuki mukora imihanda naje nta kindi baba bashaka baba banga ko ubwami ubuyobozi buza kunyura mu mikuku ntibishoboka ko umwami yanyura mu mikuku uyoboye ako karere ngo ukarare wowe yagiye mu mikuku ati ntibishoboka ko umuntu yabaza ibintu by'ubuhinzi ngo navuga ngo minisitiri w'ubuhinzi nabisubize bavuge ngo ntahari ngo yagiye imuhanga undi ari i Bugesera ntabwo bibaho aho ari haba hari n'ubundi bintu
yose murabona ibintu by'amashanyarazi bajyana ikintu cyawondire ikintu gifata amashanyarazi ku buryo umuriro ugiye kihariye kimara isaha gifite umuriro ku buryo cyagiye harimo avuga umuriro utagenda ngo ijuru rye turi buri kirazira umuntu uyobora rege twamuye intashyo ntiyakongera kunabaho narakibonye iki kimodoka inyamasheke ndabaza n'iki kintu ni barabati iki kintu kijunditse umuriro uramutse ugiye nta wabimenye kiba kiraho n'amapine yacyo kimeze gutya kubera iki bwami bwahaje ibintu murimo muravuga ntabwo muzi uburemere buhari ariko ubwami bw'imana ahantu buri haba hakubiye ibintu byose abashinzwe amazi baba baraho abamashanyarazi baraho abo ubuhinzi baraho abaki bose baba baraho umuntu arabaza akavuga ati icyo kintu kirasubizwa nande ari he ushinzwe ushinzwe amategeko ari he minisitiri w'ubutegetsi ari he bose agahita ahaguruka ubwo bwami muri kwikururira ngo buze birasaba ko muba mutunganye mwishishwe nikamagarira ibintu mutari bwashe kwakira abavandimwe tuvugisha ukuri nk'abantu b'Imana nikwihamagarira ubwami mutari bwakira ese ibintu byose birahari imihanda iratunganye ubwami bufite ahantu buri bunyure cyangwa murashaka ko tubyina dukoma amashyi tugire gute mbonye ne na gorogota ifite ibindi bintu yazanye bya kinyarwanda nibyo niba nibyo mushaka nibwo ariko niba mushaka ko twakira ubwami nimwere nimutungane muve mu miziki nimuve mu bintu bya hene bya he mutungane ubwami buzaza cyubahiro n'icy'Imana Imana yabwiye Mose ati rero ubwo bashaka konza babwire biyeze ku munsi wa gatatu uzaza ngo bariheze baritunganye ku munsi wa gatatu kuko iraza bicara ku musozi barayitegereza ngo bayitegereje umuyaga urahuha uri murahuha inkubi irakubita inkubi ikubise murabyo nawe urarabye ngo umugabo umwe ikubi ikubise bikubita hasi haza kwego kumwabaza Mose ati Imana yaje Mose ati giganira nayo ntirava no mu rugo ibyo ni ibintu bibanza ku kandi koko muzarebe muzarebe iyari marerekeza ahantu hari ikimoto bana umutware imodoka hano bagire ni inama ikintu kizajya kibarengera ni retroviseur yo mu modoka yo hagati niyi kurengera kuko iri ireba kure hari ikimoto kiza kiva kiriya kimoto uhita ushyira ku ruhande ariko abakiri muri iyi misozi yahatarara usanga imodoka zose zegamye zihenze zihendutse zegamye ese ko mwegamye hari umukikutse ariko bana umugabo ngo yaregutse arabaza ati Imana yaje Mose ati ntirava mu rugo njyewe nigeze kuyitegereza irambwira ngo njye ahantu mu rutare ngo iraza kunyuza kugira neza imbere yanjye ati naratugira ibyo bintu byaje itaranaganye ngo umwe ahita avuga ati rero aho kugira ngo dufira tuzajya twemera ibyo didimanga bikomeze ntacyo ngo Mose ahita ahaguruka ati bemeye ushatse waza ariko baravuze ngo birahagije ibyo bakoze nuko uko kuntu murimo muhamagara muhamagara ngo ubwami bwawe buze amahirwe mufite murimo murabuhamagara muri Kristo muri kubuhamagara Kristo yaraje reka mabwire amakuru y'aha hantu twasomye Mose yahamagaye iteraniro ryose aravuga ngo Imana yaramubwiye ngo nafate amaraso ayashyire mu rwabya arangije ayifata ikintu ashyiramo muri ayo maraso ngo amwisha mu iteraniro ryose umuntu wese yanduzwa n'ayo maraso ngo bose bamaze kwandura ahita afata ijambo aravuga ngo uyu munsi Imana igiranye namwe isezerano ku bw'aya maraso oh haleluya ntabwo tucyanduzwa n'amaraso yo mu iteraniro kuko amaraso ya Yesu ari mu mitima yacu imbere udafite icyo kimenyetso urumva umuziki utaha kandi saha haba imiziki wonyine n'ahandi rahaba ufite amaraso k'ikimenyetso ariko amaraso ubundi ni ikizinga
ariko yakiragihe irasezerano muza hano byasorejwe irasezerano uziko byashorejwe wa munsi abaha igaburo ryera nimugoroba yarababwiye ngo nimwakire aya ni amaraso isezerano rishya asubika yayandi ya munsi yajyari isezerano rindi ryasubikiwe ahandi nimugoroba arababwiye ati ni isezerano noneho rishya azava kuga ubu rero turi mu isezerano rishya niyo mpamvu tuvuga ngo ubwami bwawe buza bufite byose buza buhetse amazu narababwiye abo twaganiraga ejo bundi iyo dusenga kubera iyo dufite ibibazo dusenga ibintu tubicurikiranye reba kugira ngo usabe ikibanza usabe n'inzu hari inzu ibaho itaba mu kibanza ariko kubera ubukene n'inzara twajyaga bana bumva inzu bana mu kibanza bana none si ibyo bintu imana iri mu bigerekeranye gute ariko hari ubwami birashorerana birazana biba biri kumwe ubwami bwawe buze kandi Yesu ni umuhanga ririya sengesho ryaranatunaniye mwa bantu mwe muri hano ngenjya ngenzura ibibazo dufite ibyo kurya dufite turamutse tubihererekanyije neza nta muntu wadusonza hari n'umuntu twaganiriye ejo arambwira ati namubwira nti kiriya kibanza rero na kiriya nibira n'iby'abana ngo abana narabigishije bazacaka ibyabo none se uzapfa nta kintu usize hari umuntu upfa ntacyo asize se waratunze ariko ibintu byose turagundira uzi impamvu tubigundira ni satani uba ushaka kutujijisha kugira ngo twice rya jambo rivuga ngo twari gusoma munsi rivuga ngo uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi ntitujye twemera iby'uyu munsi ngo duhunika n'ibizaza tugahunika n'ibyo tubamo umuntu ararunda akarunda ati barabitwaye ati ndakennye ati ndapfuye kugeza imitsi ituritse n'ibyo tubamo ariko ibyazanywe n'ubwami bigumaho bifunga amafigisa bikagumaho ntawe bijya imana yishimiye kuza kureba abantu iranababwira ibateguza kubasura kumwe twasomye ibaha n'umunsi wo kuza ndababwita inzaza noneho rero nawe uteranye abantu ubatunganye nzaza noneho Mose imana biramubwira ati ariko mwirinde kuzamuka kuri Sinayi ubagirwire bagaruke hepfo ubutware bw'imana bufite imbaraga ntibwegerwe ariko ibintu tuvuga n'ibyo dukora biratandukanye tuvuga neza tuvuga ibintu ariko wajya mu bikorwa by'umuntu ugasanga ntago bihuye tuzababwiza ukuri se tugeze he tugomba kubabwira ko mugomba kuvuga ibintu bihuye n'ukuri kwabyo kuko niba ntakibasha kurogoya imigambi ibyo jambo urimo urabyina wowe urabizi gutegereza imigambi y'imana wowe urabizi ibyo bintu nk'ikintu gikomeye cyane ntakirogoya imigambi yobu yabivuze ari inyama umubiri wose rya jambo bamwivugisha muri cawa we yari inyama hose aganira n'ababiri udahaga aravuga ati nzi yuko umucunguzi wanjye ariko ibyo bintu urabizi wowe ko ari ibintu bivugwa n'umuntu utarabyaye ko ari ibintu bivugwa n'umuntu utarya ko ari umuntu bivuga n'umuntu utakigira imiryango agafata ijambo agavuga ngo nzi yuko umucunguzi wanjye ariko kubera ko birimo umuziki turimo turabibyina arewe baguhaye priyave uyifite aho muri telefone waza ukabyina kandi ko bifitanye isano wagira priyave kandi imigambi y'imana ntihagire ikiyirogoye nzi yuko umucunguzi wanjye ari ni ibintu yahamije babadudati bamaze kumbwira bati uri umunyabyaha ati iyo utaza kugira ibyaha imana ntiyakugira gutyo ati imana se wamonye umuntu w'umukiranutsi yica ikagira gutyo kuzira ibyaha byawe bafata ijambo aravuga ngo naho yanyica nzapfa neza uri ibintu rero yobu yahanuye disi n'ibya kirisito arabivuga reka ntayoba hano ndi kumwe n'abateoloji benshi ubwami bwawe buze ngiye gusoza mbagira inama kwiyumvira indirimbo ubwami mbere y'uko buza bufite aho butunganyirizwa bwakirirwa
nta handi nukwihana ntabwo wakwakira ubwami mu mutima wanduye ntawe ubwami burateguza icyo ni cyambere igihe tuba twarahereye iki giterane gitegurwa n'ibintu byose n'ubwami buriya bwateguzaga ubwami burateguza iyo bumaze guteguza butunganyirizwa aho buzashyika aho hantu urimo ubuhamagarira haratunganye ari amaraso se yagezemo n'ibiteraniro ryose Mose yararimishemo amaraso akagera kuri buri muturage waje wese mu Isiraheli umuntu akajya yabona ku rutugu akavuga ati Uwiteka yampaye isezerano nanjye barebaga batyo atari kuzi ko nanjye nabonye isezerano di utaribonye akidumukiza imbere ya Mose uko Mose amisha akamuca imbere kugira ngo agibweho n'icyo kimenyetso n'iryo sezerano urahamagara ubwami isezerano rafite mureke dusenge ariko natera ubwoba mbashyizeho ubwami bumaze kuza biraryoha njyewe naherekeje umusaza agiye Nyamasheke nicara ku ntebe ya kane inyuma ye umva ntari umuhatari ni rimwe kabiri gatatu nari ku ya kane urumva ntari hafi ariko aho hantu iyo uhari nta n'umuyaga dore hagira umuntu uza gutya kirazira bakureba ijijuke aragukebuka gusuka kera kubera iki wicaye hafi y'ubwami nta kintu ufite sekirite yose umugabo yari yambwiye ati tuze kuzamuka gutya turamusuhuza ndavanda atambwira Mariana ko nashuhuje umukuru nda yarambwiye ati uze guca hano atarabahagurutse tumusuhuze twaramusuhuje se sekirite hari se yaradukunze baravuze ngo twagize tubyina akabyino duhita tutambika ahandi bambwiye ndahagarara arahaza nawe mbizi mbibonye ko mushuhuje kabaye ya sekirite rero icunga ikigenda imuhirika gutya imwigizayo gutya inzira iba irapfuye do inzira icaga kandi yarira ntabwo byoroshye naho bwashaje bya bintu byapfuye ati twari twahagaze neza ariko byapfuye iyo ufite ubwami wawe uba ufite sekirite sekirite yo kubaho kuko sekirite yo kubaho kwacu ni ukwizera none ntibimeze neza ariko ejo bizamera neza none ntufite inzu ariko ejo uzayibona none ntufite umwana ariko ejo uzabyara none ntufite ariko ejo uzabona iyo niyo sekirite yabe byose bishobokera uwizeye bajya bavuga ngo ntibishoboka uti bizashoboka abaganga bakubwira bati ntibishoboka uti bizashoboka yewe bate se urubaka ugira amafaranga tuye nzubaka amafaranga murayazi mwebwe amafaranga ameze nk'ivumbi ivumbi se wamenye igihe ryagereye muri shambure ko ahubwo ukora ku kintu ukajya kubona ukabona kiriho ivumbi niko n'amafaranga amera ujya kubona ukabona yaraje ukabona yishumitse ku bintu bidasobanutse ku biseke ku biki ibintu nk'ibyo ngibyo akizana n'abandi bantu baguhamagara ngo uzaze ngo ujye utugira inama ngo hanyuma numara kutugira inama iki bakaguha amafaranga aza nk'ivumbi icyo dukeneye ni kimwe gusa ni ukwizera ku bwami bugomba kuza mu mutima utunganye nta kintu dusenga imana niba ushaka ko tumusengera ngo yakire ubwami mu mutima utunganye zamura ikiganza ukabyara humura twe nta n'amatiku tugira ngo turakubaza uko byagenze ntabyo tugira muri itorero ryacu ntitujya twe turi ribusa ko ariho ikubaza ngo byagenze bute wahagurutse ute wicaye ute twebwe duhita turambura ibiganza tukagusengera tukavuga ngo Uwiteka Imana akwakire mu bana zamura ikiganza nimundebere ko haruha nimundebere mwamubonye sigere si ibya matara ntagatuma ndeba hari nimumumbonera mumumbwirire aze abashumba bamurambike ibiganza turekera aho ngaho hanyuma korari ririmba ubwami mubwakire ariko muzi ko bujya ahantu hazima kandi iyo bwaje buza buje hari akantu bigeze kumbwira hari umugabo witwa Kazimiri wo mu Gakenke
imana yaramubwiye buri abarokore tugira akantu ko kuganira n'imana ariko kadafite ubusobanuro kuko uganira n'umuntu akabwira ati imana irambwiye mwari muryamanye ateze yakubwiye yewe sinagira n'akantu ntorago nuko mugore wa manowa yaraje aramubwiye ati marayika arambwiye yambwiye ariko marayika akubwira yewe ntaranga kuki yongera garuka nanjye mwumve kazimiri rero ngo yabwiye umugore ati imana yarambwiye ngo izadukiriza inzara mu rugo bivuye ku mukuru w'igihugu n'uwo mugakenya none umugore aramubwira ngo none se uzajya imbere y'umukuru w'igihugu umubwire ko dushonje ati simbizi n'ijambo rye yaraje nijoro ndyamye atirimbwira gutyo noneho kazimiri umunsi umuyobozi mukwacu yari kugiriye mu gakenye ryajwi riragaruka tijya kureba wa mugabo uzakuriza ari wawe yashe ati kandi uhave muvuganye kazimiri zatekereza yigutuntu utamenye utwo ari two tumeze nka twatundi Yakobo yajya bazaga agashushanya ajya kubayoboza aravuga ati ndavuga ijambo baturavuga iki ati ndababwira ukuntu yatugiriye neza gakenye tureza kandi kazimiri n'umukene ati gakenye abantu bose baragize ati ndabo abo rero niba bashaka ko bavuga nabo abandi bakuvuga ngo umurima wanjye ngo gitifu yarateramo imiyenzi bariya barabagabanya bahoraho abanyabibazo nabo baza kazimiri bati niwe ufite intego nziza arimo aravuga iby'igihugu cyagezeho bamugira nk'uwa kabiri kazimiri umugore amubonye aravuga ati yesu ntabara adasabira ibiryo kuri mikoro muduta kubera ko yari yaravuze ngo bazamarwa inzara n'umukuru kazimiri agezeho uzi ijambo yavuze ati waradufashije nyakubahwa perezida ati ariko hari ikintu ngusaba yego nkinsaba ndashaka ko wangira inshuti twaba inshuti perezida araseka ati nta kibazo ndayikugize abaturage bose baraseka urumva kuri ba bantu baba bari hariya kugira ngo uvuge ngo urashaka ubucuti bwa perezida baraseka bose mikoro arayitanga aragenda umukuru amaze gutaha bose ni bamwe yari akiriho ngo aramaze ati suriya mugabo yemereye ubucuti agira wabara batatuye mu mpinga bati hejuru uzamutse gutyo ku isoko rya gakenya ba ati rero burajije ashobora kugaruka kuza kureba iriya nshuti yaho iba amakuru mperuka imihanda yarakozwe bamuha umuriro karima k'igikoni inka ibintu byose amakuru mperuka nuko yari atarajyayo ariko kazimiri inzara yarashize